ubwe satani ngo akamugurisha ingari kandi satani ugiye kumuburanira se sukumuburanira n'umwanga we uramuhera imbere ugiye kumuburanira koko n'uburyo agejeje abantu ko kuri amire imbere y'ibera hari ikuzimu oya we ahubwo satani ni umwuka ntabwo ari nawe ubwo ariho nawe ntirumworoheye napfa urwapfuye Yesu yamukandagiye yamuhinduye igisenzegere ntabwo mbizi iwacu ntitwigeze tubibona ababibonye baze ko twandikira muri komande turashize noneho ariko nubwo nzi ko zivura ikuzinywa nyine ubwo bazambaza uburyo zivuramo kera barakomeka kubwira ngo kwerera unyaremo oya ubundi buryo zivuramo bazambaza utazinyweye zirakanywa umwanzi zirakanywa satani n'abazimu zirakanywa dayimoni ziraka jezi kontorore we kontorore iki kiganiro uyu munyamakuru atangiye avuga inkari manza noneho bangejeje ikuzimu mumbe hafi abantu mu nkuru nda muze kumba hafi banza umunsi bamutumye ngo anjyane ikuzimu amwe njya numva bavuga angejeje munsi y'urugo pe reka tugaruke ku gatute none se mama munsi y'urugo tuze ku gatute nivugiye ariko man ntabwo muri beza ni ukuri agiye kuneranya n'abantu bo ku Mutsinzi TV yuko njyana abantu ikuzimu umuntu wagutumye ibi bintu Marene reka nkubaze akabazo kamwe reka turi kwiganirira utumye umurenzi mu bintu rwose aragatsindwa n'impangamurenzi yaragatsindwa n'impangamurenzi nawe Yesu agira tsindwa n'imandwa pene nk'abo mujye mubatsindisha imandwa da nawe ubundi Yesu mujye muterekera abo bazimu seko mbona mubirukana ntibemere ababondabona rwose bazanye umunsi ari kubaterekera nuko tubashije kumirwa agenewe bivuga ngo hari abantu hari icyubahiro kirenze uko cyakabaye gitanga yego bakubahe ku miteja washisize ngo kunguje usaba inyama wasizaho imiteja nibagutegura imiteja ngo hano ngo musigaye musuzugura ariko se koko nibyo abo bantu babaho umuntu ashobora gusega ibihumbi usiga bibiri akaza abaza inyama tumuteke inyama n'ubugari aze se ngo aravaye byibuze nasige bitanu azi ngo biyeranje ngo kubera ko nta mugore ubuririza bakenere bitanu kandi ngo nta mugore ubuririza ngo baba bafite aho bapfunditse ku gikondorero nyine numburiye n'ibiryo biuzi ko byanduye hita unywa amazi ashyushye ushyiremo nk'akantu kagiye kukuru mikorobe zita zisohoka ubwo simbarangiye umuti simbarabuye iyo wibera n'umuvuzi gakondo mu Marene kuki ushyizeho gakondo uraribye usanga ndi umupfumukazi ku kantu harimo no kunyubahuka turi mu kiganiro cyo kuba kuki utavuze kuki utaba dogiteri w'inzobere mu kintu runaka ukaba unkombaye n'aba bakenyege uzi ko abapfumu mu giswahili ari abaganga ba kenyege ndivuze abavuzi gakondo butandukanye ubupfumu mvana muri gakondo ndajya muri gakondo y'abera mvana muri gakondo y'abavuzi ndabashimiye kandi mbifurije kugubwa neza mbifurije amahoro y'Imana n'umugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti mwebwe tubana hano ku Mutsinzi TV umunsi ku munsi amavuta ahora ahinduka uyu munsi twakiye mama Lionel amakuru ni meza turashima Imana
mumeze neza cyane pe. imana ishimwe. Tumaze iminsi twarakoboze nk'izahabu. aya izahabu se ko turi Nitagaragara. niba turi ba papa rero izahabu uriya iba munsi y'ubutaka. Niyo mpamvu ngo umuhanga umwe ngo yasanze ngo ahantu ngo hari umurima ngo wuzuyemo izahabu ngo arabimenye. Icyo yakoze yarabimenye awuhesha agaciro. Amaze kuwuhesha agaciro abaza bene umurima aravuga ati uyu murima wanyu uko ari agasi mwebwe muwuteganyiriza iki? Ati rwose ntacyo tuwuteganya. Ati nese waba wubagura ko njye nawukunze ngo nuko ngo aragenda agurisha ibyo atunze byose araza agura uwo murima. Ubundi arangije acukura bageze kuri zahabu arakira. Bene wo bahuzagurika batazi ko batunze izahabu. Yego nicyo kibazo. Nta nubwo mwanshatse byemewe n'amategeko n'amategeko yanjye ariko abantu mwumvise neza cyangwa ndumviranye? ab'inyuma mwumvise? ab'inyuma turi kuzana turajanaga cyangwa murajabase? turajabase. Hanyuma nkunda inyigisho zawe muri iyi minsi kuri Eva Mama wa Lionel. Eva Mama Lionel muyisure mukore subscribe abandi mujye muterana kandi mujye mubona yuko mbaho n'abashire muri community hazagira icyo mumbeshyera mba nabikoze rwose. Rero turongeye tuguhaye ikaze hano Mama wa Lionel. Ndishimye cyane. Kaze mu mpayi iranshimishije. Ni amahirwe ngize yo kwicara ahantu nk'aha. Abantu benshi babifata nk'ibisanzwe. Yego. Cyangwa nk'ibintu bamenyereye. Yego. Jyewe aba ari amahirwe ngize yo kuba ngeze ahantu nk'aha mbonaho impano Imana mpaye ikorera. Hanyuma se kubera iki ubifata nk'ibintu bidasanzwe kandi uri umusitari? Impamvu mbifata nk'ibintu bidasanzwe ntabwo abasitari bose rega bagizwe abasitari no kwicara hano. Wawapi twagizwe abasitari no kuba n'ibyo twakoze. Ntabwo twagizwe abasitari no kugaragara kuri kamera. Dawidi ntitwamumenye kubera ko ari Dawidi, twamumenye kubera ko yishe intare akica Goliyati. Ibyo twakoze nibyo bitugira abo turi. Hanyuma rero kwicara hano ntabwo mbifata nk'ibya buri wese. Kuko hari n'ababyishyura. Nkanjye ufite ikinyamakuru hagiye haza umuntu akanyishyura di. Sinzi impamvu bataza kuko apfa kubaje kuvuga ibintu bidasenya igihugu. Oya ubu rero reka nkubwire, jyewe ngira abashaka kunyishyura ngo baze ku kinyamakuru cyanjye ku buryo n'amafaranga yose namuca ngo azahicare yayampa, ariko nkasangaje gusenya. Yabuze aho asenyera naho akorera ibye. Haryo muroza barabuze aho abyinira. Yego. Ukaba umuhaye aho aza gusenyera. Yego. Nanjye navuze ngo ngiye nabigenzuza kuko ntago nafata amafaranga n'ubundi aza gusenya ibyo nubatse igihe kinini cyane, ahubwo nafata amafaranga nanjye nzi ngo aje kumfasha kubaka. Uzi umuntu uraza kugufasha kubaka ibyo uri kubaka yarangiza akaguha n'amafaranga ariko ono mutera no twita business helper. Wabaguhenuye. Hari ikintu cyitwa guhenurana. Abaguhenuye. Guhenura gute? Guhenura ni nko kuba wicaye ku ntebe umuntu akaza akaguhirikana nayo. Uje anzaniye n'amafaranga kandi aje no kubaka, cyangwa wa wundi uje gusenya? Uje kwicaraho akaguha amafaranga kandi aje gusenya. Abaje kuguhenura. Imana batembereze banyuze munsi y'urugo ahantu bari kumena inkari. Nabyo mwitangazamakuru murabyiga. Twiga amahangara ngo hangare kandi twiga utuntu n'utundi. Reka ntabwo mbizi. Iwacu ntitwigeze tubibona. Ababibonye baze twandikira muri komande. Turashize noneho. Ariko
nubwo yakoze nzi ko zivura kuzinywa nyine ubwo bazambaza uburyo zivuramo. kera barakomeka bakakubwira ngo kwerera unyaremo. oya hari ubundi buryo zivuramo bazambaza utazinyweye zirakanywa umwanzi, zirakanywa satani n'abazimu, zirakanywa dayimoni, ziraka jezi kontorore iki kiganiro. Uyu munyamakuru atangiye avuga inkari manza noneho bangejeje ikuzimu. Mumbe hafi abantu mu nkuru muze kumba hafi banza umunsi bamutumye ngo anjyane ikuzimu. Amwe njya numva bavuga angejeje munsi y'urugo pe. Reka tugaruke ku gatute. Munsi y'urugo tuze ku gatute. Nivugiye ariko man ntago muri beza ni ukuri. Agiye kuneranya n'abantu bo ku Mutsinzi TV yuko njyana abantu ikuzimu. Umuntu wagutumye ibi bintu Marene, reka nkubaze akabazo kamwe. Reka turi kwiganirira. Tumye umurenzi mu bintu rwose haragatsindwa n'impangamurenzi. Yaragatsindwa n'impangamurenzi nawe Yesu agira tsindwa n'imandwa pene nk'abo mujye mubatsindisha imandwa da nawe ubundi Yesu mujye muterekera abo bazimu. Seko mbona mubirukana ntibemere ababondabona rwose bazanye umunsi ari kubaterekera. Nuko tubashije kumirwa. nawe agashya ukoze ubwiye satani ngo rakamugurisha ingari satani ugiye kumuburanira se? kumuburanira n'umwanga we uramuhira imbere ugiye kumuburanira koko n'uburyo agejeje abantu ko kuri amira imbere y'ibera hari ikuzimu. oya we ahubwo satani ni umwuka ntabwo ari ubwo ariho nawe ntirumworoheye napfa urwapfuye Yesu yamukandagiye yamuhinduye igisenzegere. ariko biriseriye ubyutse mu gitondo ukabyuka mu gitondo cyangwa se byibuze buri hygiene yawe buri suku yawe ukagenda wowe ukifatira inkari ukazihagarika mu kantu witeguriye mu gateremusi. waretse nkavuga ibintu bya nyabyo kanya turavuga undi nuko uzamara kubwira ku buryo wazoga ukajya uzoga waba wirinze indwara z'uruhu 60%. Abantu baratangara cyane kuri ikiganiro tumaze iminota 13 turi kuvuga inkari. Taranabasuhuza bari burengerazuba iburasirazuba amajyepfo n'amajyaruguru mu mujyi wa Kigali n'agatandatu y'abadiaspora. Ndabasuhuje cyane kandi Uwiteka abaho umugisha abantu bo Mutsinzi TV, Mutsinzi Ministries, mwakoze subscribe n'abatarayikora n'abagiye kwikora. Uwiteka nabaho umugisha n'abazayikora. Uwiteka nabagirire neza. Mungare mama wa Lionel murabizi nta bindi tujye tuganira nubwo twari dutangiriye aho nyine twisekera. Umuntu abagira ngo munaruhuke mu mutwe dore umaze iminsi mba mu mwara. Nuko Imana ndaruhutse pe. Ngewe bwanjye ndaruhutse. Uko mise ndeba satani ariko uyu muntu muri mazi nkweshejaga. Uyu muntu udukurikiye nubona mu gitondo byutse bukira utabonye ikintu gituma useka. Ujye umenya ko umunsi wawe ujemo igihombo. Ya nibyo biraruhura ni nka deliverance ikomeye cyane guseka. Yego hanyuma uyu munsi wa none natekereje ko twaganira ese urabona mu rugo umuntu akenera keya
noneho watumye nseka n'amarira yaje utabizi rero ntabyo bazi noneho ugasanga umugabo mu rugo akeneye mu nyubahe akeneye icyubahiro umusore utangiye gusoreka akeneye icyubahiro mbese mu rugo harimo intambara y'ibyubahiro na keya ariko ugasanga uyu muntu uri kubisaba nta n'ibyo agira wari uzi ko umuntu ukeneye icyubahiro nta kiba agira mama wa Rene umuntu buri gihe cyose uvuga ngo njewe ndavuze ngo ni uko aba azi ko yenda urugero ngo ariko ngo muzi yuko ari njye mugabo muri uru rugo wamaze kubimbwa muzi impamvu wamaze kubimbwa ninde utazi ko ahubwo uri umugabo muri icyo ndicyo nawe ntuzi icyo uri cyo aho haruguru tube tubihoreye twigarukire hano ahubwo ngo muzi ko ari njye mugabo muri uru rugo uzi ko ari njye mugabo muri uru rugo already umwana yakwita papa abahageze nyine bazi ko uri umugabo muri uru rugo none uri kubitwibutsa ni icyerekana yuko ufite ihungabana wabyibagiwe ahubwo twe turabizi ariko warabyibagiwe noneho nkibaza ese byari bikwiye ese birakwiye ese bibaho nkawe umaze kwakira abantu benshi ukurikije ibyo wabonye experience umaze kugira ubu ndi kuvuga experience kubera impamvu tuziranyeho noneho ukurikije ibyo byose nk'intangarugero y'umumama wagerageje kwihangana yagerageje kwihangana mu bukobwa bwawe no kuba papa wa Lionel ataranagira ngo nasike ni uko yabuze icyo yakubwira ngo sike si uko sike itamuzamo kubera ko azi nabyo byonyine kuba azi uko sike ibaho azi n'impamvu bavuga ngo sike kuba atarayikubwiye ni uko yabuze aho icyatuma ayikubwira kwa nubwo cyaza ariko ahita akubita akajisho ku byo wakoze byiza birenze ibindi byose ariko nyine nta utoye umuntu ukamushakaho impamvu ntawahemuburaho ariko bigaragaza yuko kuba mubanye neza iyi myaka yose ataranakubwira ngo sike ataranakubwira ngo ni icyerekana ko wagera ufite umutima wo kwihangana ni iki gituma abantu bakenera keya ubundi nicyo kibazo ndi gusasira ni iki gituma abantu bakenera keya kandi ntazo bazi gutanga wabonye ari iki imana kugirira neza ni intege nke no kutiga rero ikintu cyitwa keya cyangwa icyubahiro cyangwa gushaka icyubahiro ubundi si ngombwa kugishaka ni itegeko ko bakiguha ariko bitavuye mu itegeko ryawe mu nyubahe mu nyumve mu ntege amatwi muhaguruke mwimuke nk'aba perezida baza korari basigaza abantu nyuma y'amateraniro kandi mbere y'uko iteraniro riba mwari kumwe ariko kiriya kintu warakibonye ngo kanaka na kanaka ngo muze gusigara aya ni umwuka w'icyubahiro cya titire mu gitondo wari uri kumwe na korari murepeta uyiha amatangazo urangije utanze agapapuro mu matangazo ngo nyuma y'ateraniro ngo korari isigare korari wowe urazindura korari ukanayisigaza nkandi ko ari ibyo byubahiro turi kuvuga mushaka bidafite mutanakwiye mutaberanye nabyo hari n'ibyubahiro rega abantu bataberanye nabyo kabizi iki cyubahiro baragihabwa kubera iki yenda reka tububahe barakiberewe oya reka tubahe icyubahiro kingana n'icyo nk'uko bangana umuntu wese nafata icyubahiro kingana nk'uko angana urashaka ko tukwita fande urara ko ku gipangu mama wa Rene uzi hari ko hari ahantu ninjira navuge nti muri abasekiriteri umva iryo jambo kandi ngiye kuvugana na boss ariko iryo jambo mvuze akariri kamutumbisha kunsubiza nawe ariko noneho ubu namenye ubwenge kugira ngo tugendane nimo neza nayikuye afani muraho neza kandi nta n'ingofero mfite ariko ndiyeranda nkayishirira ku zuru isaruti urabizi ko ntazi naho bayishira nyikubitira ku zuru kubera ko ari ryo rinini nkayikubitiraho nkavuga nta afande umva
ahita aguha amakuru yose ya nyir'urugo ibintu igihe byose yagendeye n'igihe agarukira. akanambwira ati rwose ati umva uzi igihe bari no ku meza. Reka rero nibyo, ariko reka abantu mwakira icyubahiro kingana nk'uko mungana. Wishaka kwakira icyubahiro kingana nk'icya bishop ukiri umwa evangeliste, muhinde gake. Reka twigire mu ngo karakanyuzemo byo mu ngo. Mu ngo ubundi birazwi ko umugabo n'umugore ndetse n'abana bakwiye kubahana. Si ngombwa ko bubaha umugabo gusa, si ngombwa ko umugabo bamwubaha gusa we ntiyubahe. Umwana ubwo baba bamwubahamo ibiki? Si na ngombwa ko n'umugore yubahwa atubaha. Si na ngombwa ko n'umwana yubahwa atubaha. Umwana kumwubaha n'itegeko. Yego ko none se nutamwubaha azigiraho kubaha. Uzamwigisha ko akubaha, ariko ntuzamwigisha ko umwubaha. Umwana wawe maze n'umukozi wo mu rugo uramwubaha kugira ngo atagukubitiramo ikirozi. Uramwubaha mu rwego rwe, n'umuntu erega ejo nawe yakuyobora. Iminsi ibica bisimburana, iminsi irahinduka. Abangaba ejo washiduka ugiye ahantu ugasanga ayoboye ikigo, yaraje kuba yoza ibyombo kandi afite amashuri. Ejo ugasanga aho uzatangiza umwana yareze umubyara niwe uri kwandika abana binjiraho. Kumwubaha ni ngombwa. Ndabyemera cyane rega nanjye. Umwana wabyogomba kumwubaha. Mwana ashaka kuvuga ati mama ndashaka ko dukina. Neza ugakubitamo ipantaro ugakijya gukina baro. Ugakina baro kugira ngo umufashe. Ariko se mana hari ikintu mba ntekereza. Abantu batazi gukina baro, iyo umwana babwiye ngo ngwino dukine babigenza bate? Gukina baro no gufata ukuguru ukajya utera ku mupira. Hari ikindi ukamuterera no akagusubiza. Ubwo simbigishije gukina baro. Nimba ari amaboko ukajya ufata amaboko ukayamuterera no akagusubiza. Si ibyo. Hagiye amaboko bayita ngo iki? Nimba ari volleyball, nimba ari football, bya hafi aho ngo bahitemo icyo bumva bashoboye kuvuga. Ni volleyball. Hanyuma rero uru rugo ubwo uragitsinze nemeye ko kina, kubera ko hano harimo aba volleyball n'aba football n'abakaratika. Ubwo narinda rega gena kinaga mu izamu, nari umuzamu. Buragenze kumwataka nzukina kuri kabiri. Agiraga mu izamu cyo kwataka mu defenseur, umukaseri. Cyakoze ubundi umukaseri. Umukaseri ni umuntu upanga abakinnyi ku buryo ikipe itsinzwe tubishyira ku mukaseri. Ntazi gupanga. We nturamenya ko yashoboye izamu, nturamenya ko ngo ashoboye kwataka, nturamenya ko yakina kuri kane, warangiza ukaza ngo kuba umukaseri. Burya ikipe itsinzwe biterwa n'umukaseri. Nturamenya uri buze gukinisha mu cyiciro cya kabiri batangiye kunanirwa nseri. Kandi abantu bazi ko ndi umunyamwuka, ibyo ntabizi. Kandi nabyo bisaba ko buri umunyamwuka. Oya ariko kankubwiza ukuri, sibyo? Ntabwo ari ukubeshya. Hari ibintu ntazi ku mupira. Ubu wangurishije twikomereze. Abantu bakunda umupira bamenye icyo mvuze. Mu rugo rero ni ahantu hagoye kandi hatagoye. Umuntu umwerutse kuvuga akantu kuri TikTok ati mumbwije ukuri ati musubiza muri commentaire. Bibaye ngombwa ko umwe asubira mu bukobwa undi agasubira mu busore. Ubona wakongera gushakana n'uwo mugabo wawe? Ubona wakongera gushakana n'uwo mugore? Munsubize muri commentaire numvireho. Yewe nahise njya muri commentaire gusoma, sanga hafi ya bose ati ntabwo nasubirana nawe ndakavuna umuheto, ntabwo nakongera kubana nawe. Muri commentaire tirekerekate baravuze we bararuhukiramo. Ariko kankubwire, menya hari ari uko maze imyaka itarenze 10 nshatse, ariko nasubirana n'umugore wanjye. Impamvu ni ebyiri. Nta wundi mugore kuri isi mbona wanshobora atarandoze. Ariko buriya we umubajije yiherereye, ashobora kuvuga ati ndagatsindwa sinasubirana n'iki kigabo kiragoye. Iki kigabo kiragoye ndenda guturika umugongo, impamvu kinyemera nuko nabaye ntuza. Reka nkubwire rero niba araho, ahubwo aho abantu benshi menya twashobokana. Ahubwo hari ikintu abadamu benshi bibaye ngombwa ko bavuga bati mwisubirire wanyu. 90% basanga abadamu bavuga bati ntabwo nasubirana nawe, Imana imunde.
uzi impamvu ukurikije ibibazo by'abagore nakira. ariko mama wa Lionel impamvu ngewe nemera hari ikiganiro twigeze kuganira cyitwa guhitamo uwo muzabana. Hari ijambo rimwe wambwiye ryitwa kugendera ku mbaraga zigukururira kuri uriya. Ese hari ikintu kimwe njya nemera, niba ndi mu gihe cy'irari umugabo turahura ntabwo ari umugabo Imana yangeneye, ahubwo nuza kumara iryo rari. Kabiri, niba ndi mu gihe cyo gushaka nta marara ndimo, umugabo turahura n'uwo Imana yangeneye. Rero 90% impamvu batasubirana no kuba bashakanye mu gihe kitari cya nyacyo. Ntibagize kwihangana, bahuye n'abo bahuje. None se niba umugongo wenda kumeneka, wagize ngo abagabo benshi bajya mu gikoni, abagabo benshi barimesera se? Niyo mpamvu Imana itabajyana i Burayi namwe muzagumena, kuko mushaka gukorerwa kandi Burayi ntimwabona. Mwese i Burayi ni ukuvuga ngo hariyo abagabo badafite imico ya Afurika. Nta bagabo bafite imico ya Afurika bari i Burayi. Barahari. Nuko rero ngewe icyo nemera ni kimwe, nemera ku ruhande rumwe singiye kuvuguruza ibyifuzo byabo, ariko pe njye unsubirishijemo ngaha hondi ndabizi ko muzankubitishije ijambo mvuze, ariko unsubirishijemo uyu munsi wa none ukavuga uti ese washaka madamu wakongera ukamushaka. Navuga inti yego. Cyamese mbyumva ko umudamu yabaye ingorwa rwose rwamuhamye, azi gucinya inkoro, mukomeye mu mashyi. Nanjye ndayakomye rwose pe, ariko no mu busanzwe ntabwo ndi mubi. Aho ndi mubi ndahazi. Intege nke zawe urazizi. Ndazizi. Alright. Kandi nuko ntazivugira hano. Uzi no kuzijera. Yize kuzijera. Yize kubana n'amafuti yanjye. Aho kandi abantu bumviremo harimo icyigisho gikomeye. Ntimutegereze ko mama Ronere ndi buvuga ibintu biremereye biri hirya yawe. Kuba yarize intege nke zawe akamenya kuzijera, ukaba utabasha kujera intege z'uwo mwashakanye, kandi nta muntu utagira intege kote febre. None nimba utaragera mu rwego wajera intege nke z'uwo mwashakanye, ukaba ushenye. Nujya mu kiganiro cy'abubatse uzasanga abo bafite nk'ibyo bine byakunaniye abo basazanye. We wabuze imbaraga n'ubwenge bwo kujera intege nke z'uwo mwashakanye, kandi nawe hari izo ufite yari yemeye kujera ngo mubane, ahubwo kuzihuza bitewe n'imiterere, bitewe n'uko urugero utize no kubaha. Hari abantu batize ikinyabupfura, batize kubaha. Turabibona no mu bo dukiza ingo zanjye zigiranye ibibazo, uhita unabibona wabakiriye ko n'ubundi nta kubahana kurimo. Nta kubahana kurimo, umugabo atangira kuvuga umugore akamuciye mu ijambo, kandi akamuvuga mutunga n'urutoki, umugabo abona ati narakubwiye ubugoryi bwawe. Atumva mukozi w'Imana, ati umugore wanjye afite ubugoryi, ati kandi mbona bukura kwa nyina, na nyina nawe yari ikigoryi. Ubwo urumva hajemo kubahuka imiryango ibiri, wowe urawubahutse n'uwo washatsemo urawubahutse. Kubahana. Wishaka kubaha utubahwa, hazemo kubahana. Ibi bintu biraza gukunda urugo, muraza kurushobora. Urumva nimba uvuye ku kazi unaniwe, yego umugore ni ngombwa ko akuzanira inkweto, yego, ariko se nimba hari ibintu arimo kubana, nimba arimo arwana no gusonga ubugari no gutegura ameza, harya ko nta bumuga ufite watambutse ukaziha, kandi atari uko yagusuzuguye, atari uko agusuzuguye, asanzwe aziguha. Ariko gabanya ibyubahiro byinshi birenze ibyo bintu. Umugore kubikora afite n'inda y'amezi 4 y'akana kawe atwite, none aze no kukunama nacicikane. Urumva wa mugore nawe manuka ujye kubaha umugore. Nimba uzi ko ubugari babusonga bunamye batsikamiye umwana mu nda, genda ubusonge. Genda ubusonge. Nimba utazi kubusonga kandi mukaba mubushaka, mujye kubugura busonze mu buryi. Ubigura ari imikwanga, mujye kubugura muri hoteli babusonge mubuzane. Ushaka batere n'inzoka. Oya ntabwo butera inzoka iyo bwahiye.
hari amakanga, hari abantu bazana amakanga yanduye ariho, noneho na bene kuyarya ntibamanze bongera ngo banyuze mu mazi bashyushye bavemo. nyine numburiye n'ibiryo bizi ko byanduye hita unywa amazi ashyushye ushyiremo nk'akantu kagiye kukuru mikorobe zita zisohoka, ubwo simbarangiye umuti simbarabuye. iyo wibera n'umuvuzi gakondo mu marionete, kuki se ushyizeho gakondo? urarebye usanga ndi umupfumukazi ku kantu harimo no kunyubahuka. Turi mu kiganiro cyo kubaha. Kuki utavuze kuki utaba dogiteri w'inzobere mu kintu runaka ukaba unkombaye n'aba bakenyege? uzi ko abapfumu mu giswahili ari abaganga ba kenyege? ndivuze abavuzi gakondo butandukanye ubupfumu. mvana muri gakondo, ndajya muri gakondo y'abera, mvana muri gakondo y'abavuzi. nyine ndi kushaka kuyobora nkugeze no muri gakondo y'abera. oya winjyana muri gakondo y'ibyatsi njyana muri gakondo y'abera. Imana yambujije gukora ngo ngiye ngo ndi guhunga isi, ngo ngiye ngo ntabwo nakwiteza iby'isi, ngo ngiye ndi kujya mu ijuru, ariko inzara yamurya tugahurira ku isahani. Reka nkubwize ukuri, aremera banamukorakora bakanamusambanya kugira ngo abone ibyo kugaburira abana n'ibiryo, kandi yuzuye umwuka wera akaririra Imana nongeye, Imana nongeye. Timbabarira n'intege nke zanjye, ati mu byaha niho mama mbyariye kwigira Dawidi. Exactly. None kuki umbwira ngo Imana yakubujije gukora ariko ugashaka ibyo kurya, kuki itahise ifunga inda? Nicyerekana ko tubeshya. None se wa mugani twereka uti Imana mbujije gukora ariko irangije mburije gukora. Yampaye umugisha mu murimo, nibwo mpunze imodoka, nibwo Imana impaye inzu, nibwo aho turemera. Hari abantu rero bazi gushimangira iryo somo ryo kuburesingwa n'Imana, agahita yiga imitwe yo gukuraho abantu inzu, akavuga ati Imana irambwiye ngo iriya nzu nuyiraramo urapfa. agahita agenda muri Tanzania, agahita yoherezamo ihembe, wajya uyigeramo ikagutikura. Abo ntibubaha abo batumweho wa mwuka wo kutubaha. Mujye mwubaha n'abantu Imana yabatumyeho. Ubaha umuntu mu rwego rwe Imana yagutumyeho, n'imbone n'umukozi w'Imana ubaha abantu Imana igutumyeho. Muri uru rugo rero Imana yaduhaye, nababwiye ko urugo ari uruganda, ubucya rubyara utuntu. Uruganda rubamo akazi kenshi, bucya hazamo udukorosi, hazamo uducenga. Hanyuma rero hagati y'abashakanye habuzemo kubahana. Ugasanga ngo umugabo ngo ntiyasasa, ngo kubera ko ari umugabo wayatasasa yasasa akanafinyora, akaba yazaniye umugore cyane. Umugore yabuzaniye, umugore ashobora kuba atashashe kubera impamvu yumvikana, ashobora kuba arwaye umugongo, ashobora kuba kuri we atwita kuri we kandi mutari busasirwe n'umukozi. Umugore ashobora kuba amaze iminsi 3 ari muri misiyo. Ni impamvu zumvikana zatuma kanze gake mama wa René. Ese ubundi birakwiye kandi biratunganye birejejwe ko umukozi akora mu cyumba cy'umugore utari ikimuga, byaba byaramugaje byose tutabyitayeho, atabana n'ubumuga, niko basigaye bavuga. Ariko burya no yababana n'ubumuga si byiza. Umugabo afite ubuzima akemera ko umukozi amuzira mu cyumba, kiriya cyumba ni Edeni, cyumba cyubahwa, kandi hakaza gukorwamo n'umukobwa wanabyariye n'iwabo, hakinjiramo n'umunyamiziro washenye, waje wishingiye, waje uzavuga ati nibe namwe zarabakundesha, dore mwebwe naho muryama ni iki cyumba cy'urugo kirubahwa. Nubwo hari abadamu ngo bakize mu rwego ngo basasirwa, icyumba gitegurwa n'abakozi, winjira ikikurusha ari ukuryama ukabyuka bagasasa kabiri. Ntabwo ari byiza, ubwo atari byiza. None se ni byiza ko umudamu akuramo ubumuga bwose yababana nabwo, agakuramo ikariso yo mu gihe cye cyangwa ikindi kintu yahoze yambaye, nyine kuko akundi kuri ayivire ku gatuti, byuzwe byakwishura juste ukuramo itohereza umukozi ngo najye kumesa, birakwiye cyangwa sinzi n'impamvu uri uvuga ibyonzwe n'ibyo bindi. Ntabwo umwenda w'imbere ukwiye kumeswa n'undi muntu utari nyiraho. Utari nyiraho se ku buryo utamesera umugabo wawe?
abo impamvu umugabo n'umugore ni umwe. okay naribizi none ngewe rero mfite ba nyiramama wanjye kandi na hano kuri cano barahaba batazi kwimesera kuva bo barambara gusa nta kindi kintu akora azi gukonsoma imyenda yambara ubundi akishyura umukozi we bavuganye yaba gusasa no kumumesera ibyo byose bakabikora nyine ibyo tubyumvise twumva twumiwe ariko rero ngo ni iterambere n'amashuri ntabwo ari iterambere burya niba ufite ikibazo cyo kuba wenda ufura ukamererwa nabi ku biganza nabyo bibaho hari abantu bafura bagatonyoka bitewe n'imibiri yoroshye hari utumashini dufura imyenda y'imbere dufura utwo dusume turahaba tugura 100 cyangwa 90 cyangwa 150 wagura ukajya ufura utwo tuntu ariko ntutibaba imbere y'umukozi ntutibaba imbere y'umuntu utazi nuko umuderanja pe zira ni deranjamo wayiha umwana wawe wibyariye akayikomesera wenda umwana w'umukobwa nawe bitewe n'imyaka agezemo ashobora kubikora burya niyo mpamvu kubyara agakobwa ntako bisa karanakoza hanyuma se karakoza burya se kamana umukobwa ntako asa uricara akakoza kaba yagukanda papa adahari umwana w'umuwe mukobwa w'inkumi cyane imbara uko abana banjye mbafata nka sister nka bofu nkabafata nk'abasaza banjye nk'ababuro bawe ba bro wanjye kiwe mbafata nk'abavandimwe okay turi kubahana uyu muntu ukeneye icyubahiro ibi byose impamvu nabikubajije ni ikintu cyitwa icyubahiro nuko icyubahiro ukeneye ese wowe uragifite aho hantu nkivuga ku cyubahiro icyo cyubahiro hari ijambo ntari burenge sinzi nimba abantu mujya mu ngo zimwe zirimo nk'abagabo bakunda icyubahiro gikabije ugasanga ameza bayateguye ariko umugabo atarahagera ntimwemerewe kurya kandi murashonje murenda gupfa buri mwanya bari kumuhamagara ngo ugeze ati ndi muri ambutiyaje kizira ko murya ngo atarabanza kwarura we none se uwo munyagwa bamwaruriye reka nkubwire mama wa Rene niba ari uko njyewe nabaye mu gipasiteri igihe kinini ariko ibyo babimukurira ndetse icyambere nk'ubu urugero yagiye kubwiriza nko muri Canada yenda n'urugero ubu tuzategereza umunyagwa igihe indege izagwira turye wenda reka ibyo by'indege igihe izazira mureba umuntu avuye ku kazi baricaye bahageze saa sita ibiryo babiteguye mu mwanya bari mu biryo ubanza babanje gukora babanje kubishyira muri mikoronde kugira ngo bishyuhe arahageze ngo agiye kubanza ngo akuremo inkweto ajye muri dushe mu kandi kanya azabanza basubizeho gake ego mana yari kubanza nta n'ibyo nanarya nzaraba yanashize nitwicara ku meza turindira igihe abanza kwiyarurira ego icyo cyubahiro rero murashaka ikivunanye kinarenze icyo mwagenewe bivuga ngo hari abantu hari icyubahiro kirenze uko cyakabaye gitanga yego bakubahe ku miteja wasize ngo uje usaba inyama wasizeho imiteja nibagutegura imiteja ngo hano ngo musigaye musuzugura ariko se koko nibyo abo bantu babaho umuntu ashobora gusega ibihumbi usiga bibiri akaza abaza inyama tumuteke inyama n'ubugari azi se ngo aravaye byibuze nasige bitanu azi ngo biyeranje ngo kubera ko nta mugore ubuririza bakenere bitanu kandi ngo nta mugore ubuririza ngo baba bafite aho bapfunditse ku gikondorero ayo mu gikondorero nayo gukoreshwa ku irasiyo ya buri munsi cyangwa nayo kuzagutabara igihe bazagufata hejuru y'inda y'abandi ukeneye kwishyura 15 cyangwa iryo jana erega reka nkubwire mama kantu nobyemo k'inda yaseko ntabwo bose ari byo ushatse kuvuga bose ari z'ubwo waba ushyizemo n'uwanjye kandi siyo
ubwo nawe waba uriyo. oya icyo mvuga ntabwo cyumva. hari ukuntu umugabo agera nk'ahantu bikaba ngombwa ko none se mama Lionel ngewe nzi ko hari igihe njya nko kuri tele nkisanga nta n'ijana mfite navuye mu rugo mfite ahakwiye. ngaho noneho mbabarira umfasha ahantu atarasevinze umugore warahoraga uyamwaka ku nyama, wahoraga ushaka inyama wasizeho imiteja, urahavanwa n'iki? urahavanwa n'uko uteye igipindi. ngewe mpita muhamagara nkamubwira nti sheri ndi mu nzira ntaha ariko nta tike mfite nshiriraho 1,000 nshiriraho 2,000. hari igihe pe mubwiye ngo nshiriraho 2,000 kandi aya mafaranga ntegetswe kuyamwishyura. n'ubundi nayanjye namuhaye nko kumubitsa nayacu namuhaye kongeye kuvuga ngo nayanjye yari ayanjye nkiyakorera yari ayanjye ntaravuga ngo ngewe atarava mu biganza kanaka nemeye ko uyu kanaka ambera nuko nkuko tubyemeranyijwe butarizirikaho igisasu. si igisasu umugore wanjye ni ukuri pe. ngiye ndavuga ndabivugisha ukuri ndi hano kuri iyi kamera no ku yindi nzajyaho. nta wundi mugore wari ukuzanshobora uretse madamu. ni ukuri Imana imuha umugisha. ntawe ko niwe unshoboye niwe mbona yari ametirije njya kuvuga ijambo akambwira ati bose iyo ubivuga gutya na gutya ndapfuye. niyo mpamvu biravuze ngo imuhonuka muremera umugore umukwiriye pe kuko ngewe naramutse ngewe nanasambanye namenya ko yabimenye natanga mubwira urumva nabikoze gutya na gutya byagenze gutya ko nzi ko yabimenye ko aranzi. ngewe iyo nshonje nge mbere yuko mvuga ngo ndashonje arambwira ngo ubufashe kari akantu burya ngiye guhisha. mbese aranzi azi ngo yenda urugero maze iminsi nambara amashati ngeze ku gihe cyo kwambara yenda imipira runaka ntabwo mbizi ariko ntawe rero niyo mpamvu mvuga ngo si ukurya si ahubwo ngewe aranzi mbona nzi kurenza uko ngewe muzi kandi ubwo ngewe sindamumenya. icyo kijya gitangaza rero niyo mpamvu bavuze ngo duhitemo twongere dusubirane nasubirana nawe. Imana rero abahanga bavuga ko buriya ntabwo arakumenya ntabwo uramwereka. abahanga bavuga ko umugabo ushobora kumarana imyaka iri hejuru ya 15 utaramumenya wese kuko bucya umugaragaza utundi tuntu. ariko Imana ishimwe ubwo aho agereje. reka nkubwire nkurikije imyaka tumaranye ngakurikiza n'ibyanziho nta na kimwe atazi kuri ngewe hirya y'ibyazi nta bindi cyokora nshobora kuzabyiga gusa ntabyo nteganya kandi ibyo nziga sinzi ibyo nziga ibyo ari byo. yari nshobora kuzava hano nkajya kuba muri Uganda cyangwa muri Canada cyangwa muri Amerika bikaba ngombwa halo ko wagiye ndi kukumva uburyo ushobora kujya kwiga ibindi ukamuzanira indi mico. oya ntabwo ibyo ndi kuvuga. uyu munsi wa none ndi umunyarwanda pire nshobora kuzagenda muri Amerika nkavayo yenda narebye ukuntu abandi bantu babayeho yenda nkaza atari ibyo azi ariko ibyo ubuzima bwanjye n'imibereho yanjye ibyo nkunda n'ibyo nanga mbona bize. mama wa Lionel kadusoreza. yego rero ku bantu bakunze icyubahiro twagira ngo tubagire inama ntabwo twagenda tutabagiriye inama ntabwo twaba dushoje icyigisho gisoza ari uko utanze inama ya mbere ni kubahana mu rwego rutarengeje ubushobozi. umwubahe uko bishoboye uko bingana. mwubahe nk'uko bingana. wishaka ko bakubaha ibidahari bivunnye umutima. hanyuma kandi nimba utanga ushaka icyubahiro nk'umugabo nawe wige kubaha umugore byamubera nawe kubona umwubashye. kandi mu kubaha ndagira ngo dusoze tuvuga ko mu kubaha hazamo no kubahisha kuko nshobora kukubaha ariko sinkubahishe ugasanga cya cyubahiro naguha gisenyukiye mu bantu kuko hari abantu bubahana bo ubwabo ku giti cyabo
ariko bagera hanze mu bandi ukabona nta kubahishije. yego Kubaha ni kimwe, Yego. kubahisha ni ikindi. Kandi tubonye ingo nyinshi kubahana baragerageza, ariko ukabona hanze ntiwubahishije Uwo uwo mubaha. mwashakanye. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Amen. Mwasenga musengera ingo. Muri iyi minsi dukeneye urugo ruzima, tugasubiza ubuzima bwa Edeni mu ngo zacu. Harimo urukundo, kuko hari Hallelujah. urukundo barubahana bakumvikana, ariko hatarimo urukundo nta kubahana. Nyine buri muntu akenera icyubahiro cye, kandi ntawe ugira icyubahiro cye, ahubwo icyiza ni uko icyubahiro cy'umuntu nyine kigira umumaro kuri bose. Amen. Shalom. Amen. God save you. Urakoze Uwiteka, turagushimiye kuri umwami w'amaboko kandi ukaba umwami w'amahoro. Tuzi neza ko abantu bawe tukubaha, ariko nawe ukatwubaha. Yego. Wubashye Mose, wubaha igitekerezo cye. Wari ugiye kurimbura ubwoko, uramwubaha aguha igitekerezo cyo kubureka. Uko tukubaha tugushimira ko nawe utwubaha, ndetse ukanatwubahisha imbere y'abapagani, ukaduha ibisubizo bituma abapagani batatumenyera. Tugushimira agaciro waduhaye ko kutwubahisha. Ingo waduhaye warazubahishije, wazishyizemo umugisha utuma hanze batazubahuka. Icyo turakigushimiye. Dusengeye ingo zabuze kubahana, turazisabiye zubake. Ubahe ubundi bwenge, ubahe n'undi muco, ubahe ikinyabupfura, ubahe izindi mbaraga zituma babigeraho. Ndagushimiye mwami kuri umwami w'amaboko. Izina ryo rihabwa icyubahiro none n'iteka ryose. Urakoze Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana ibahe umugisha.